Nongeye kubasuhuza na none ikaze cyane kuri Birakoreka. Umuhoro w'Imana akomeze kubana namwe. Ndabashimira cyane abantu mubana nanjye umunsi ku wundi, abakora subscribe, Imana ibahe umugisha. Hanyuma uri mushyashya kwicana ya Birakoreka ikaze cyane. Hari umuvandimwe wari wambajije uburyo basuzuma ko umuntu bamuroze iyo utuye ahantu hari ibimera. Ufata ikimera bita umuhokoro, icyo muri kubona ku ifoto y'ivideo, ukawuvuguta ukawusekura cyangwa se ukawusekura uko wabikora kose, noneho ugashyira mu gakombe, ugashyiramo utuzi ugakamura, noneho wa mutobe ubonye ukawushyira mu gakombe ku ruhande. Noneho wa muntu ukeka ko afite ikibazo acira muri ka gakombe, noneho ukagenda ukagatereka ku zuba. Iyo hashize iminota mike cyane uhita umenya ko afite ikibazo. Iyo bamunoze kubera ko yaciriyemo bihita bireduka, bihita biba ukuntu, uhita ubibona ko hari impinduka. Iyo nta kibazo afite biguma kwa kundi nyine birivanga, nyine biguma ari wa mutobe. Ariko iyo afite ikibazo uhita ubimenya nta n'iminota ishira. Ushobora gukoresha na none, ubwo ndavuga utuye nk'ahantu hari ibimera, igikoma cy'ifu y'amakoma kiriya gitukura cya rutuku bita ngo ni rutuku, noneho ugashyiramo n'akayiko gatoya ku kamata y'umuyenzi ukavanga ukamuha, uhita ubibona araruka cyane. Ndumva ibi byaba bihagije. Hari n'ibindi byinshi ku muntu udatuye ahantu yawe n'ibimera, wakoresha amakara ukajya umuha amakara cyane, bigera uburozi bugasohoka mu mubiri. Hari uguhita umuha nk'ibiyiko bibiri by'amavuta aya duteka y'ubuta, ariko ayo ariyo yose ataragera ku ziko buranyerera, ukaba wamushakira umuti ariko gake gakeya. Ndumva abaye utuye ahantu hari ibimera wakoresha ibyo, utanatuye ahantu hari ibimera wakoresha kimwe muri ibi ngibi. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.